Dukurikira usanga abanyeshuri baducika. Ubwo nanjye ngo uwa nyuma turaba gute, tubashyire mu hagati. Bazaducika. Rero 900 yavuze ngo tubagoteremo hagati. Ubwo rero nuko twabitekereje ababyeyi neza cyane bose bose. Ni mwebwe ba mbere rwose. Noneho rero papari, bibaye byiza wagenda ukajya mu kazi, ujya ukunda kujya mu kazi, ubwo tugasigara Reka mbejye tuganira. mu kazi musigaye mubinoze. Mama. Karame mwana wanjye. Wiriwe neza. Umeze ute? Ubundi baratwigishije muri kujya ku ishuri tujya dusuhuza, ariko ubundi uko wambaye neza iyo ugeze ku gasozi ibikumi n'ibisore n'ibigutereta. Oya, ntabwo bijya binereta. Aha. Ako tugeze gutereta ndabikubwiye ko ukiri umwana. Gutereta se ayiyenge. Nanjye nyine nuko ari wowe kabare kuri mushiki wanjye ndebe. Ugira gute? Ugira gute? Nuko ari mushiki wanjye. Abigisha. Tetese muzi abakobwa b'iki gihe amabuno. None ngo babyita nyashi. Babyita iki? Za nyashi. Abahungu bagira iki? Ariko se mama, reka nkubaze, uriya rusake agiye gutereta areba nyashi? Oya, kaniza umugabo wanjye arahamagaye. Alo, mugabo wanjye. Alo. Ase shuka utitaba. Ntabwo arimo arakumva, erega afite akazi kenshi. Mwajya kuryama se? Oya, reka tuze kuryama, papa reka tuba tumutegereje ngo ave mu Oya, kazi. Muri mugiye kuryama muzavugana ejo mu gitondo. Urukundo rubabaza imitima, ariko nawe madamu wanjye, urukundo rubabaza imitima, ariko sha gikobwa cyanjye komera, komera sha mukobwa wawe, madamu we komera. Neza. Nari ngukumbuye rwose. Rwose bimeze bite mugabo? Bimeze bite? Ariko mfite akabazo gatoya. Wicare, banza wicare ariko. Oya, njyewe ntabwo nakicara madamu, njyewe mfite akabazo. Imyenda, reka tujye kwanura imyenda, reka njye kwanura, mfasha mbanze njye kwanura. Niko madamu. Nanjye reka nanure imyenda ya mushiki. Ibi bihungu ko Yanjye, bitanga yanjye. imyenda ko bare rimwe mujye kwanura imyenda sha, mwanura imyenda y'abantu, mwe mwanura imyenda ya barumuna banyu, muri mu bike mutayandura. Ase wowe wanuye imyenda ugasiga ukanura iyo yonyine, wumva biri bugende bite? Niko ndebe. Ukuri kw'Imana mama, sibyo kwirarira. Ibi ni ibiki ndashima wakoze? Iyo ufashe imyenda ukanura imyenda yanyu mugasiga amakariso ya Itonde, itonde, sinakwanura ikariso. Ibi bihugu by'ikigenda byarakwanga amakariso yawe bashiki babo, kandi bigeze ku bandi bakobwa. Reka nanjye ikariso sinabikora, ndayitinya. Icyo mfa Iya mushiki wanjye ndayitinya. Meri, mbwirira bino bihugu byawe. Mu 900 ubundi ko isupe yanjye ko inyagira hariya ku mugozi. Ndakumva. Iyo ugiye kwa Sandirina, Yego. ayambwiye ngo iyo wimanuza amenyo bimeze gute? Ibyo byo ni ikibazo gikomeye cyane, ni ikibazo gikomeye, ariko mfite n'igisubizo. Ndaje muri seri ya kabiri. Bizana gute? Nzabereka uburyo iyo kariso nyimanura. Ehe, birumvikana 900. Niyo niba ibihugu byanjye mujya mwana amakariso ya bashiki banyu, turumvikana, yes. Noneho tuzagaruka ubutaha, noneho tubereka ukuntu bayamanuza amenyo. Barakoze cyane abakomediyani bacu, amashyi menshi cyane.